urayicurangira baza kuyikemera ariko ufite mikoro ninje kandi ninje ukunda basa uyinanigwa yicare siko bimeze aho ukoga uyu numwanya wanje mbakopeje ati waruwanyu turanga nitumara dutambira imana nitumara tuganira ijambo ry'imana Imana twizeye ihindura ibihe Ntabwo twibeshe Imana twizeye ihindura ibihe Ntabwo twibeshe Imana twizeye Yeah.
sigaye minota 2 ngiye kwibiza namo nje nyine eh nama niko nari ntekereje natambuke hano ariko se zunguge gucuranga bazi zivuga ngo dan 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 Tazago, Zatero.
kubi imigani papa ibice ni 16 murongo wa 17 mizani igitabo cy'imigani ibice 16 ni 16 umurongo wa 17 turacyari kuri rya jambo twasigaje umugoroba inzira nyabagendwa yabakiranutsi inzira nyabagendwa yabakiranutsi nukureka ibibi nukureka icyaha uwirinda mu migenzereze ye uwirinda mu migenzereze ye aba arinda ubugingo bwe amen aba arinda ubugingo bwe yarabivuze sho mwene data Dawudi aravuga ngo nabiki ijambo ryawe mu mutima wanje kugira ngo ntagira gute ntagucumuraho soreza mu migani kandi tabochi migani bice 28 murongo wa 13 igitabo cy'imigani ibice 28 murongo wa 13 uhisha ibicumuro bye uhisha ibicumuro ze mwenye anaficha nzambi zake ntazagubwa neza ntamunsi n'umuzoryama ngo usinzire ugifite icyaha ariko ubyatura ariko ufata ibyaha ijambo riravuga ngo tubabarirane twaturirane ibyaha byacu akabireka akabireka azababarirwa azababarirwa amen amen Mungu akubariki sa aniyo magambo natekereje kuko tuganira muri kino gitondo ijambo rivuga ngo uzatura azagira gute azababarirwa azababarirwa kera mu masengero ya kera cyangwa se amateraniro ya kera habaga indaraza indaraza ibinyuma yo gucisha abantu ku ndaraza ubu nyine nta igihaba yarakundutse yaravunitse bamubanga kuyikoresha bwana sifu yarakunduse bamanga uyu mwanditsi wanditse kino gitabo ni umwanditsi witwa Salomo umugabo ukomeye cyane wabayeho mu banyabwenge bibiri zivuga ngo nta n'undi uzogira ubwenge nk'ubwa Salomo yari umugabo wari ukize kandi akaba umugabo w'umunyabwenge yagiye ngo abwire Imana arayibwira ngo Mana ngo icyo nifuza ngo nuko mpeze ubwenge Imana iramubwira ngo usabye neza Salomo yaragira ubwenge ngo kurangiza ngo igisiga kiri mu kirere ngo akamenye icyo gihatse ngo akamenye n'igihe kizobyare kamera y'ima jomere kubera ubwenge Yesu yari yaragize gute yari yaramuhaye bukomeye cyane yandika ano magambo aravuga ngo inzira nyabagendwa bwana sifu ngo uyu mukiranutsi ngo nukureka icyaha inzira nyabagendwa uyu mukiranutsi nukureka icyaha muri kino gitondo nje kukubwira ngo wature ibyaha byawe uzababarirwa ntabwo tugikenera amagambo yo kuvuga hejuru y'icyaha turimo gukenera amagambo yo gusigiriza y'amavuta yo kudodobika ariko abantu bicaranye ibyaha kandi Kristo ari bugufi kugaruka tuzoca muri iyo nzira umutima wawe wanduye amaraso ya Yesu Kristo yageze ku buzima bwabaza guhindura ariko twicaranye n'abantu mu itorero n'abaririmbyi muri korali n'abadiakoni mu itorero n'abapasiteri mu ikanisa ariko hehe no guhura n'amaraso ya Yesu baratandukanye umwe abiri yunda kabiri barahura n'amaraso ya Yesu
barahura n'amaraso ya Yesu. Amaraso ya Yesu niyo yosa abandu imitima yawe nukwiyamburi yo nyambaro esa twambike uwerade wongejwewe na Yesu watunganijwe na maraso ye haruwa
ijambo y'Imana ravuga ngo uwezwa yezwe nuwanduragire gute ariko mureke kuza kudushafuriza hana gatutu hano ubwoko bwacu sinzamenya twebwe tubiri ya Nairobi abanyakenya baza ubaha ikintu bita mazabaho agatuti mazabaho yo azaguheze kanisa akakubwira ngo ukoreme ibindi bintu ariko ngo ntugere kuri mazabaho ugayikodesha ugiye ukora ubukwe bakakubwira ngo wishure ifaranga ariko mazabaho ntiyagira umuntu wakandagira kandi wakodesheje wishure ifaranga zawe mazabaho tizifa gukandagiraho umuntu gusa ariko twebwe ibyananiranye byose ngaha akaruhukiro ngaha aha aha wasambanye batamenye na araza kurangiriza ibintu wawe wives na uwamaze abantu hano abana abandi bagwaye inzoka wabahaye umuti w'imbeba na umuntu azatunga umuti w'imbeba atoroye imbeba ko utunga ugira imbeba ninde uzudandaza imbeba hano tizinagira ni soko ariko wamusanga mu nzu afite umuti w'imbeba haleluya turaganira twitonze muri kino gitondo ariko mu mugoroba muze mwiteguye turakinga amadirisha mu gutandukana mu gukozaho dutandukana tuzuka dutaha nimigane twebwe paste twebwe dufite abana abakobwa b'imyaka 18 bafite uburozi 18 none uwo mwana ufite imyaka 18 afite uburozi azobyara azoja gushingira afite ubumeze gute bagasande iri haruguru tukira abana twari tuzi ngo umukecuru umwe ushaje niwe ufata nk'uburozi siko twagaza tubwira ariko ubunyine baba we umukobwa arimo kwisiga fondote akazayambara imyenda yiza akenyereye ku mapepe ku mapepe ku mapepe usaga nti bikivugwa hano murambabarira ejo nzutaha hacho mu mugoroba ndaza gukora kubyo mushaka mwese murarira hari amagambo nubwiriza hano mukaba mutangira kwipfuna ubunyina ndabasi guhera 2007 impagarara ku gatuti za magambo nubabwira ubunyine nkama mpurutura abagore bakama bagira ukazubona umugabo usakaragira ki no yababwira ariko sayo abamaririke ngomba kukubwira iki gutera igisaba ariko umutima wawe ugahindukira iki kubabaza ariko umutima wawe ugahindukira niko nababwiye ejo ndababwira ngo iteka ryose umugwayi sindanira mubabaza ariko ikagira gute ikamukiza ikamukiza twebwe ingo zacu turi mu kumara umuhungu n'umukobwa bari mu gushakana amezi abiri bagakora divorce amezi abiri bagakora divorce hano no igitangaza hariho numvishije ngo wakoze divorce ashingi mono uvira nk'icyo kintu ashingiye mbese arashingiye afite abakazana akora divorce ko murumva atari umuvumo ukomeye none nukora divorce abana bawe bo bizogenda gute zosos n'abazimu batwinjiranye bagiye hagati mu mitima y'abantu itorero baritesha agaciro gake bigirwamana barabyinjiza bija mu ikanisa barabishekerera birinjira birakinguka barimo kukusengera gusa ngo nuko ufite mwene wanyu bahanze bakamaguheza igite tabizi gatuba muri prosesi twese turaziranye wasanga ufite abakazana babiri hanze ngo runaka zosengerwa ku pasiteri tampa ni upasteri agira abe nakangana gutya ngo nuko bafite abakazana babiri hanze
abakazana sumuhamagaro ko murumva abakazana sumuhamagaro bakazana bazugusaidia mu zindi ariko sumuhamagaro umuhamagara nuwa imana yo nyine zo kuzutse kaguhamagara ikakubwira ngo kwereka we bwana sifiu atukuzwe mukombozi yabwira Ibrahim ngo va muri uri abakaruda bwana sifiu sigasona nyoko uzanje kukwereka kuko naguhisemo umuhamagaro sinyenda twambara umuhamagaro saho tuvuka umuhamagaro subukire dutunze umuhamagaro ni Imana yakurangijemo mu mutima wa niwo muhamagaro musimana itekereza kugira ngo Ibrahim uzuko kuruza amahanga isetera ari mu bagabo bazanye uburozi ba mbere bibiliya zivuga ateri kavuga n'undi mugabo witwa ngo ni Manase niwo binjije uburozi muri Israheli ba mbere isa Ibrahim te yarashinzwe gukora ibigigwama umunsi umwe ngo abisigira Ibrahim arazinduka Ibrahim aravuga atari ko izimana data yansigiye yambwiye ngo nzoza cunga kavura nikagwanzanure akazuba nikavanzanike izi ni imana nyabake ngo Ibrahim atekereza ngo gufata zibiri ngo ziteranye rebe ko zogwana ngo akubite mu cyo bya mayimunjoka ati zisi imana isetera amamenya makuru akiriri ya sayirukanga ati Ibrahim ukoze gitangaza Imana iravuga ngo uri n'uyu uzokomoka mu ruzaro rwanje ariko twebwe ahungu umuntu w'umuhungu w'umusore w'imyaka 23 Isaka mwicaza ngo akire ukemera ugafata abakobwa b'imyaka 28 babasha gushakwa nyina akamubwira ngo akira ngo ntibusogire urugo rwiza Nindo akubwiye ko muri zo nyabo utunguruka. Ubusenzi bw'inkabwo kuba ku rugo. Tibishoboka. Ubwo yabwiye ifuranti bwo guheza umugabo. Ibiri zivuga ngo umugabo mwiza azatangwa n'ima. Ngo n'umugore mwiza watangwa n'ima. Amuruka amufata ubwo uyu kamubikamo hano ngo utegereje umugabo. Umugabo w'ubwo yabaho. Wategereje umugabo. Oya uzatanga umugabo ategereje ubwoye ubutegereje ubwoye takindi ga tukanguke bana sifiu ukunugukunda gusa umurimo w'Imana ibitumera kuki ishaka ryo umurimo w'Imana gusa takindi tawe naze mwese tituzira tawe wan tawa nyambuye tawe mfite ideni tawe wagiriye data nabi tawe wagiriye mama nabi urukundo gusa ko kugira ngo ubwiza bw'Imana tuzobane mu ijuru ye muri rimwe yaravuze ngo mbese uko mubona ngo bizamera gute ngo Yesu umwami nagira gute natwakire hakindi shaba ciza Yesu umwami natwakire tukazabonana papa kabaza ngo se warahuruse kamenya makuru ko washitse nahindukira nkabaza ko bakirike ngo se mana kirikiye gezino data kambira ngo nguri umutima wanje kiza abandi yana umutima kika uzobe nkamuguzaza kujana bo wacunguye we natwe mwami we tuzadusige we uzatujane ubwami bwawe we natwe mwami we tuzadusige we uzatujane ubwami bwawe kuja mwijuru tamuhanga bundi burimo we kuja mwijuru we tabundi bwenge burimo kuja mwijuru tayindi nzira uretse kwihana namukuzaza kujana itorero we namukuzaza kujana wacunguye we naje mwana we tuzasige we uzatujane ubwami bwawe nawe mwami we ntazagusige we
Oloma, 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 tanda la fosse barde ginaco. Samuri mani shwa ira. Dio. Hana mwe we. Ha. Nawe taka gusige wewe. Nawe taka gusige. Kuja mwishu ngo nta bundi buhanga burimo. Su kugira ubwenge bwinshi, su kwiga amashuri menshi, su kugira ubutunzi bwinshi. Kuja mwizuru ngo nta yindi nzira uretse kugira gute. Kwiha. Kwihana gusa. Mutima wa okay. Okay. Twe dufite tugifite inzigo zaba zabo twakoroganye tukiri rugo. Ugamusanga umuntu yambukanye ukorogana n'uyundi muntu arayambukana umupaka yihurutse hanga none yiwe nizikorera hejuru akayurira n'indege yamukoshera akamavuga ngo nubundi ni wanyu kuva kera ntitwumvikanaga agitorero rirago umwana karagukorera agakosa ukamuzana sekuru kuva kera ngo badata ntibumvikanaga mape Baso niwe batarumvikanye twebwe tuzumvika. Yesu Kristo yaravuze ngo mbasigiki amahoro. Ariko kamusanga umuntu ntaza aramutsundi ngo baramubwiye ngo isena ngo base ntibageza bumvika. Okeyla ngo kera bada ntibageza bahuza. Kwamura uno murage bamusigiye. Inzira iraruhije kwinyuramo tuzoroshe Inzira iraruhije kwinyuramo tuzoroshe Nubwo Mose afuye umuyobozi w'urugendo Karebu na Yoshua nabo tibakiriho Ariko dufitu baruta Oh Yesu niwe ubaruta Yo Yesu niwe ubaruta Harabashakira ibisubizo mubakomeye bisi Ariko namo bifashe kumatama Imijango mpuza manga ya muziki subizo Abaganga bashobora kutanga ibisubizo bibi Oh Yesu niwe ubaruta Dr. General Yesu Kristo Chamanza tabera nisi Muganga mkuru nisi Harabashakira ibisubizo mubakomeye bisi Fashe kumatama Imitango mpuza manga ya muziki subizo Abaganga Sobara kutangi misubizo Oh Yesu niwe Uvaruta Yesu niho bafandine Yesu niwe Uvaruta Begera Yesu baramubwira ati tugende tubahire icakora aramavi imigati itanu arababwira ati birahagije oh nimubicaze birahagije oh nimubicaze birahagije Kaiza ve Manu masaka Kera yuda ngo yari ko yamaze ngo se arasaguka bingahe Yari yagiye mu miba Yuda yari yagiye mu miba Isa Ago yuda yuda we yuda bice 30 akamatanga Yesu Bantu barashize no kurwima barabwira ngo nimubicaze bigize gute birahagije Yesu afata kira gucya gusa tibuka akura mugabo yari umunyembaraga tibuka ngo bigeze kumwirukankana hantu ngo hakujya hari umurimo w'umuhinzi yari kwahinga bagiye kumuta ngo munyanje
ngo baramwirukankana ngo ahita aca mu murima ngo umugore yatera ngo umurima ibigori byama bimera byama bituragashara biraheka noneho noneho ngo bari kwamwirukankana ngo bahageze ngo babaze wa mugore atese nta muntu uciye aha warababwira ngo yahaciye kera ngo yahaciye ndi mwitera ngo none ndi mwisarura amasubira inyuma na Yesu ni bwo akirenguka gutya ari mu bigora aho karakonjora ikigo uriya mugabo ni umunyembaraga ye uca umurima iwacu zageze zera mu kwakanirira kundo ariko ngo Yesu yaratambutse gutya zama bizamuka agashara biratura biraheka batangira guca ibigori abari kubamwirukankana n'aba bamuhiga ngo bahagere ati yewe nta mugabo uciye aha ati yaciye aha ndi mwitera none ndi mwisarura iyo nakiraho mu murima abagabo ati ntitwoba tukimufashe umuntu waje turi mwitera mu kwa mbere none mwisarura mu kwa kane Dio! Haleluya! Bana sifu! Dio! Numugabo nanje ndamwemera Numugabo nanje ndamwemera Numugabo nanje ayi numugabo nanje ndamwemera Numugabo nanje ndamwemera Uri mana nyamana Uri mana nyamana Haleluya Haleluya Bana sifu Zairia umwitero kwa muheka nawe ubonye promotion yindi gitangaza kuko barahana abagabo barinse kwise bamwe murabo banya mahigwe babaci Stefano akala shama wewe aho igolo izina la Yesu Filipo na akama bakaitwa bakamubela tuna itwa Yesu Thank you.
ngo turi mu mugoroba yeme tuzama tu mwasa Yesu zikaribulwa ai tu mwasa Yesu zikaribulwa Yesu karazi jambo y'Imana rituganze.